Ntacyo nakora ntari kumwe nayo. Ati ntacyo nakora ntari kumwe nayo. Ye ntari kumwe nayo. Ibyishimo. Ibyishimo birantashye ye baba we. Nayo namakombe. Kimbagira ndebe nayo namakombe. Enguja kurasi mondo nayo nama arayira sikatamba nayo nama akaira samukicho nayo nama kimbagira ndebe kimbagira ndebe mamandara e kimbagira ndebe urongera twibwire none nitwa Madeleine Mukanemeye abahungu bawe bamavubi rero bagusuye mwasuye pe ubyakire gute urukundo rw'Imana rwa Yesu na Maria na Bikira Maria mutagatifu ubushize ari waje kubafana baranatsinda none baje kugusura baragahora batinda Yesu arahari Bikira Maria mutagatifu ni utegeka byose ni Imana mugendana imbere n'inyuma ni Imana mugendana imbere n'inyuma Niye bagenda hope. Ese undi atanye ukunda umupira amaguru rya? Utanye ukunda umupira amaguru rya? Fite imyaka 15. Nakinaga umupira wa karere. Mukura yo atanye kwikunda ryari? Ku bwa rudahigo. Amavubi. Amavubi nayo ntangiye kuyakunda muri ibi bihe. Ko twabonye ari kure ko tuje nk'isaha irenga n'imodoka ugera yute kuri stade. Iyo ngiye n'amaguru Bahano hajemo intuza ikinamico kazi ni kazi kuko mfite radiyo icyo ntarabona ni telefone naho gatera yampaye radiyo ujya kuri stade n'amaguru iyo ndi ariko iyo ngaruka barantegera abaturage bahangaha mubanye mute tubanyeho neza bakuze nk'umuntu ukunda umupira baje ko ndi mukura n'amaguru aho ngiye dore mukura arahise dore bampaye n'imeta imeta ni ya mukura nayo ni rutayishire kuri kredo murakoze cyane rero ndabashimiye kandi ubu butumwa waha aba bahungu ubutumwa nabaha imbere y'Imana ishobora byose nabaha kujya duhamiriza tugahamiriza neza ntitujye mu muriro utazima buriya ni mu muriro utazima ariko iyo mwatsinze abana banjye mu gacinda nanjye ndaza nkaryama ngasindira umwana yangaburira nkarya ariko iyo mwatsinzwe namukura yatsinzwe ntabwo ndya ngo uyu ni mu mbabazi n'amazi sinyanywa ejo bundi bazongera bakine uzaza kubafana kuwa gatandatu urumva n'umunsi yewe nzaba mpari ahubwo mwaje mu myitozo ejo bangaye ko ninjira di ariko ubu ngubu nta kibazo ubwo tubimenye uzajya winjira nzajya ninjira urababwira banze ko ninjira ejo murakoze cyane